Murakaza neza nshuti bakunze Bangufashe TV. Uyu muri kumwe ni teacher wanyu Emmanuel nk'uko bisanzwe. Uyu munsi rero tubafitiye amasomo meza kandi amasomo aryoshye. Uyu munsi rero twabazaniye ibizamini byose bikorerwa kuri moto, wamara kubitsinda ukaba wabasha kubona perime yawe nta kibazo uhuye nacyo. Nk'uko mubizi rero, ibizamini bya moto bitangwa na polisi ni bitatu gusa. Hari icya mbere, dukora ikizamini kigaragaza uburyo ukoresha circulation yawe, uburyo uhinduranya amavitesi. Icyo kizamini rero ni ikindi kizamini gikorwa ku buryo bugaragaza ese ni gute ukoresha moto, kigaragaza ko uzi koko gutwara moto yawe. Reka rero dutangire rero tubirebe uko bikorwa kimwe ku kindi. Turaza kureba uburyo rero bwo kunyura mu nzitizi. Reka rero uburyo bwo kunyura mu nzitizi ni uburyo ugomba gucamo neza ntacyo uhutaje, ku buryo utari bukanagire hasi, ku buryo utari bugwe hasi. Mbese icyo kizamini nicyo kizamini kigaragaza ko nyine uzi gutwara moto neza. Turaza kureba ikizamini cya nyuma rero, ariho rero icyo kizamini aricyo gitanga perime, aricyo kiguhesha perime, aricyo kizamini cyitwa démarrage, kuzamuka ku buhaname. Reka dutangire. Itegereze neza, ubu tugiye gutangira. Turahera kuri cya kizamini duheraho, aricyo kizamini cyitwa circulation, ni uburyo umunyeshuri ahindura amavitensi. Turabereka ikona umunyeshuri agomba gusozerezaho. Hari ikona agomba gutereramo ikinyoteri cya mbere, ririya mubona hariya. Hari na ririya kona rindi ryo hepfo agomba gutereraho ikinyoteri cya kabiri. Umunyeshuri rero agiye gutangira ikizamini nk'uko muri kubibona. Reka dutangire turebe. Aha rero ni uburyo agenda akoresha uburyo bwo guhindura amavitensi. Yageze hariya ku ikona, aba agomba gutera ikinyoteri, kandi yamara gukata akagikuramo, akongera hariya agatera ikindi kinyoteri, yamara gukata akagikuramo. Ahinduranya amavitensi uko yayize, akanaza no kuyakuramo. Yagera ku iri kona, ariryo rya rinini naberetse rya nyuma, agatera ikinyoteri, bamuhagarika agakuramo vitensi imwe, agahagarara. Iki rero nicyo kizamini cya circulation. Rero bakomeza kugenda bamuhamagara, bamuhagarika, bamuhamagara, bamuhagarika, kugeza igihe ari busozereze ikizamini cyiwe. Ubu buryo rero bugaragaza yuko umaze kumenya moto, umaze gusobanukirwa ese moto itwarwa gute. Hariya rero ikizamini aba akirangije, aricyo kizamini cyitwa circulation, uburyo bwo guhindura amavitensi. Tugiye gukomeza rero ku kizamini cyo guhunga inzitizi, kunyura mu nzitizi. Umunyeshuri arabanza agatunganya moto yiwe, akareba ko amahembe atamukoraho, yarangiza agashyiramo vitesi ya mbere, agatangira agatambuka mu nzitizi. Inzitizi rero ni ayo makona baba bashyizeho. Hagati y'ikona n'irindi aba arimo metero 1 na santimetero 60. Ni umwanya muto ushoboka rwose, ku buryo moto, iriya moto ishobora gutambukamo nta kibazo. Hariya rero ikosa uba utagomba gukora ni ugukandagira hasi, ni ukugonga ikona, cyangwa se ugahagarara mu ikona hagati utarasoza ikizamini. Hariya ukoresha iki? Ukoresha agaferi gake gakeya ndetse na embrayage n'akariro koroheje gato keza. Hariya rero abasohotse kandi atsinze. Ikizamini cya nyuma rero, aricyo cya kindi twababwiye cyo ikizamini cyo kuzamuka ku buhaname, aricyo kizamini gitanga perimi. Uba ugomba kuzamura moto yawe ku murongo umwe udatannye ngo ujye hirya no hino. Turabanza dutereho moto yacu. Tumara kuyiteraho moto yacu, dushyizemo santimetero ntoya hagati ya moto ndetse n'iriya kona mubona hari inyuma, haba harimo santimetero ntoya nka santimetero 30, ngira ngo murabireba. Noneho iyo arangije areba imbere. Umunyeshuri aba agomba kwicaraho neza, akitunganya, bakamuhamagara. Iyo bamaze kumuhamagara rero, akoresha, agaragaza uburyo bw'uko nta vitensi afitemo n'imwe. Amara kugaragaza ko nta vitensi afitemo, ubundi bakamuhamagara akazamuka. Hariya akoresha akariro ndetse agafata akamburiyage koroheje k'igice. agashyiramo vitesse. Ngira ngo mwabonye ko yayizamuye kare kandi ari kugenda ahagarara hariya. Rero arasojeje hariya, ni ikigaragaza ko permis amaze kuyibona, ayitsindiye. Nimba rero ino videwo yacu igushimishije cyangwa se wumva uyikunze, kora subscribe kugira ngo urusheho kubona izindi videwo zacu zikurikiye tuzajya tugenda tubakorera zitandukanye. Sharinga, duhe like, utange na comment utubwira icyo wifuza ko twagukorera. Wanaduhamagara kuri izo nimero mubona muri videwo yacu.